Bahaye ikaze mu makuru ya Kigali News. Mu karere ka Gatsibo abaturage bavuga ko amase y'inka yabaye imari ishyushye arabona umugabo agasiba undi. Kigali haci undi muvuno wo guca abazunguzayi urimo ubutumwa bureba abajya babagurira. Nyarugenge umusore yakubiswe bikomeye azira gucuruza inkweto zidahuje nimero. Reka dufate akaruhuko turagaruka mu kanya gato. Kanongere mbahe ikaze mu makuru ya Kigali News. Aho tugiye guhera mu karere ka Musanze, aho amase y'inka yabaye imari ishyushye agurwa n'uwifite. Abahinzi b'urutoki mu kagari ka Mbogo, murenge wa Kiziguro, bavuga ko kubona ifumbire ikomoka ku matungo inka bisaba umugabo bigasiba undi, kuko imodoka igeze ku mafaranga y'u Rwanda 130,000 kandi bakaba badashobora kubona umusaruro badakoresheje ifumbire y'imborera. Kabagema Venani wo mu mudugudu wa Kabuye mu kagari ka Mbogo avuga ko kubona igitoki kigaragara bisaba ibishoro byinshi, kuko ubu imodoka y'amase iri hagati y'amafaranga y'u Rwanda 180,000 n'130,000. Yagize ati "Turi abahinzi b'urutoki, ariko no kurubona biratuvuna cyane, bisaba ibishoro kuko kubona ifumbire ari ikibazo. Imodoka ya fuso y'amase ihagaze amafaranga y'u Rwanda 130,000, mu gihe ibeni ari amafaranga 180,000 iragena repose. Avuga ko ibi ngo bituma ifumbire ivura umugabo igasiba undi, kuko n'abafite amikoro nabo ngo hari igihe batayibona uko babyifuza, bigatuma habaho n'amanyanga. Agira ati "Kubera ubutaka bwagundutse dukenera ifumbire, iyo utabikoze agatoki kaza ari gatoya gapima 10 mu gihe wafumbiye yeze 100. Kubera gukenerwa na benshi, hari igihe uvugana n'umuntu w'imodoka yahagera ukurusha ubushobozi akarenzaho kuyo mwari mwavuganye akayigutwara. Kubura ifumbire y'amase ngo si uko badafite inka zagira inka, ariko ngo kuzagwiza amase yakwirwa mu rutoki bitewe n'ingano yarwo nabyo ngo byatwara igihe kitari gito. Aba bahinzi bifuza ko bishoboka bahuzwa n'ibigo by'imari bikabaha amafaranga, noneho bakajya bishyura buhoro buhoro, ariko umusaruro bifuza bakawubona, kuko ngo bitagenze gutyo intoki zacika kandi aricyo gihingwa kiberanye n'ubutaka bwaho. Umukozi w'akarere ka Gatsibo ushinzwe ubuhinzi Udahemuka Bernard avuga ko ihenda ry'ifumbire mborera ikomoka ku matungo biterwa n'ubwitabire bw'abaturage benshi mu kuyikoresha. Agira inama abahinzi kwegeranya ibisigazwa by'imyaka bakibonera ifumbire mborera aho kubitwika. Agira ati "Tweza umuceri, ibigori, soya, ibishyimbo n'ibindi byatsi bakabishyira ahantu mu cyobo, ku buryo mu gihe cy'amezi hagati y'ane n'atandatu abona ifumbire kandi nziza yakweza imyaka." Avuga ko mu rwego rwo gufasha abaturage kubona ifumbire binyuze muri ubwo buryo, ngo hari abajyanama b'ubuhinzi, abafashamyumvire, abafatanyabikorwa mu buhinzi n'abagoronome bahari babafasha kwikorera iyo fumbire. Ariko yifuza ko ikigo cy'igihugu gishinzwe guteza imbere ubuhinzi n'ubworozi RAB kongera ingano y'ubwatsi ku buryo bwasarurwa bukavanwa n'ibisigazwa by'imyaka, ku buryo haboneka ifumbire mborera nyinshi. "Kigali haciwe undi muvuno wo guca abazunguzayi urimo ubutumwa bureba abajya babagurira." Ubuyobozi bw'umujyi wa Kigali bwatangaje ko mu rwego rwo guca bakora ubucuruzi butemewe bazwi nk'abazunguzayi bwahinduye umuvuno, kuko bagiye kujya buhana n'ababagurira nyuma yo gukoresha ubundi buryo ariko ntibutanga umusaruro. Uburyo bwari busanzwe bukoreshwa ni ubwo gufata aba bacuruzi ndetse n'ibyo bacuruza ndetse no gushyiraho amasoko aciriritse yihariye, yewe bakanahabwa n'igishoro, ariko bikananirana bagakomeza gukora ubucuruzi butemewe. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingisa avuga ko hashyizweho ingamba zitandukanye mu rwego rwo guhashya iki kibazo cy'abazunguzayi, ariko bagakomeza kugaragara mu bice binyuranye by'umurwa mukuru w'u Rwanda. Yagize ati "Ubu twafashe umwanzuro w'uko tujye kujya duhana ababagurira, kuko abazunguzayi twabahaye igishoro ariko banze kubicikaho." Ni mu gihe abakora ubu bucuruzi bo bavuga ko babikora babizi ko bitemewe n'amategeko, ariko ko ari amaburakindi
kandi ko ari bwo buryo babona bashobora kuboneramo amabaramuko. Umwe yagize ati aha nzana igihumbi nkabonami ikindi gihumbi nkagaburira abana buse nzavamo ngehe ubwo bazahanda siri. Undi waganire na Kigali News yavuze ko yatangiye ubucuruzi afite imyaka 9 none bakaba afite imyaka 40 kandi ko kuva icyo gihe aribyo bimutunze. Yagize ati nahaje afite imyaka 9 ubu ngize imyaka 40 urumva niho hishyura inzu niho hishyurisha amashuri y'abana ndavamo mbeho gutese. Uyu mucuruzi avuga ko adafite ubushobozi bwo kubona igishoro cyatuma ajya gucururiza muri ayo masoko bashyiriweho n'umuyobozi bw'umujyi wa Kigali. Aho yagize ati muri ayo masoko baduhaye ndajyanamo inoryi imufunga ibiri nta gishoro ufite cyatuma njya muri ayo masoko. Undi nawe yagize ati amasoko bashyizemo abagore b'abakiri kandi n'igishoro n'igikeye ubu ndajya muri etaje ya gataratu mu nkunda amahoro umuntu ave muri rimwe bacuruza nk'ibyo curuza aze kungurira koko. Ese ubwo urumva ibyo byaba guhana abagurira abazunguzayi si ubwa mbere mu mujyi wa Kigali ubifataho umwanzuro kuko no mu 2017 ubwo uwabaguriraga yacibwaga amafaranga 10,000 by'amafaranga y'u Rwanda. Nyarugenge umusore yakubiswe bikomeye azira gucuruza inkweto zidahuje nimero. Umusore ukekwaho guteka mutwe yahuye n'uruva gusenya bwo yarageze munsi y'agasantire kahitwa ku gasoko mu murenge wa Rwesamenyo mu karere ka Nyarugenge arimo kugurisha inkweto zitangana. Agana saa 11:30 z'umugoroba wo kuri uyu wa 2/25 mata 2023 nibwo uyu musore wari wigize umuzunguzayi yanyuze mu muhanda ugana Kimisagara ujya Nyabugogo yakubiswe n'undi yari amaze kugurishaho inkweto zitangana. Abatanga buhamya babwiye Kigali News ko uyu musore baketse ko ari umutekamutwe kubera ko yari arimo kugurisha inkweto zisa ariko zitangana. Bemeza ko uyu musore wamukubise yamuhoye ko yari yanze kumusubiza amafaranga 4,000 yari amaze kumwishyura agura inkweto yari arimo kugurisha nyuma yo kubona ko zidahuje nimero. Uwitwa Habiyambere Yves yagize ati niwe wizize kuko uriya muhungu yashimye ziriya nkweto amwishyura 4,000 bari bumvikanye none yipimye abona rumwe muri zo ni rumukwira ari runini aramukurikirana amubwiye ngo amusubize amafaranga ye aranga nibwo bahise bafatana. Undi muturage witwa Cyusa Vedaste yavuze ko uyu musore wari wigize umuzunguzayi asanzwe ari umutekamutwe asanze ari umutekamutwe. Yagize ati si ubwa mbere mubonye bamukubita bamuziza gutuburira abantu ndabizi ko na ziriya nkweto kugira ngo bazibone ni kwa kundi bajya mu mujyi mu maduka y'abacuruzi bakabajijisha noneho bakiba inkweto kuko baba bapfa guterura bihuta akenshi batwara izidasa babibona nyuma bakagenda mu muhanda bashakisha abo bazihangika. Nyuma yuko uyu musore wari wigize umuzunguzayi akubiswe bikomeye kakahava yahise yishyura ayo mafaranga yasabwaga. Reka ngushimire wowe tubana mu makuru tugenda tubagezaho umunsi ku munsi mugire umunsi mwiza.